Amazina yanjye nitwa Isimbi Gael. Umunsi umwe mama umbyara yatashye mu gicuku ari kumwe n'umugabo ukuze cyane. Mbajije mama ntuyo ninde? Ati: "Ndagira ngo utangire wishime guhera ubu, mwana wanjye, kuko nakuboneye umugabo uzajya aguha buri kimwe wifuza muri iyi si. Uyu mugabo ubona twatahanye ni umukire cyane kandi arifuza ko mwabana nk'umugore n'umugabo." Nahise nkubitwa n'inkuba kuko siniyumvishaga uburyo ki mama umbyara ari we uri kuvuga aya magambo. Igihe nyiri kure mu bitekerezo, mama ategera: "Uyu mugabo afite byose ushaka, mwicarane mutangire mumenyane, kuko kuva ubu azajya kwita umugore nawe umwita umugabo." Wa mugabo yahise ankurura n'imbaraga, anyicaza iruhande rwe, atangira kunkorakora ari nako ashaka kunsoma. Mu by'ukuri mu buzima bwanjye bwose nari narabubayeho nitwararika cyane. Umujinya warafashe, mpita mvugira hejuru mbwira mama nti: "Mama, ni gute ushobora kwemera ikigabo kingana gutya kunkorakora urebera?" Mama ati: "Yoroshye wa kana we, kandi jya wubaha abakuruta. Ndavuze nti reka uwo mugabo akora ibyo ashaka."